wari wabona utwite ukajya kubona ukabona umwana arahagaze arahagaze ntago ari kumuvinga kandi arasanzwe ari amasaha amuvingaho ukabona ibintu byose byabaye stable. Hey. Numva umugongo urandiye umugongo wo hasi umugongo urandya mu nda ahagana hasi nyine numva harandya numva ndakomerejwe pe harandya numva meze nabi akajya ambwira sheri tujye kwa muganga hari igihe bumva sibise siki ni ukubabara juste bisanzwe ariko numva ari ubwa mbere numvise ububabare bungana gutyo hari hashize iminsi nk'amezi nkangahe hari umushuti wacu ubuze umwana nkareba situasiyo yagize ijya guhura n'iyanjye we byaje kurangira batinze kugera kwa muganga bajya kwa muganga baraye gutyo bajya kwa muganga mu gitondo bageze kwa muganga mu gitondo basanga umwana yapfumuye nyababyeyi yanyweye ngo kuri y'amazi umwana arapfa byaje kuza kurangira umwana bamubuze ubwo rero nakururira kuri iyo story yabaye ku bashuti bacu nkavuga ati nono nagasani ndapfuye noneho numva nta kigenda ibintu byose bari batubwiye ko ubwo bishoboka twe twabikoze wapi umwana atamuvuga sha mfite ubwoba mfite ubwoba byatari turagenda muraho neza abakozi ba kare y'amabazi muraho neza abakunzi b'ibyo tubaha uyu munsi ngarutse kubaganiriza nk'uko wenda mwabibonye kuri title cyangwa se kuri thumbnail biragaragaza panike nagize mu minsi yashize oh mana yanjye sinzi niba namwe hari umuntu byabayeho cyangwa se hari uwo byabayeho kugira ngo anatubwire nawe ko yitwaye muri situasiyo bibaho ko hari igihe ibintu bikubaho ukavuga ati noneho ndapfuye birarangiye kuko buri mubyeyi wese iyo utwite uba ugomba kwitwararika iyo ugeze mu minsi ya nyuma uba ugomba kutigira muganga kuko iyo wigize muganga hari byinshi ushobora guhomba utazi ngo ni iki ndashaka kubaha story yambaye hejuru bundi kugira ngo byibuze niba uyu munsi hari undi mama utwite urebye kino kiganiro nawe amenye ukuntu agomba kwitwara mu gihe biramutse bimubayeho wari wabona utwite ukajya kubona ukabona umwana arahagaze arahagaze ntago ari kumuvinga kandi arasanzwe ari amasaha amuvingaho ukabona ibintu byose byabaye stable. Hey. Ubundi wumva ari ibisanzwe ukagira wenda ngo hari umwana arasinzira burya iyo ari mu nda akageza n'igihe cyo gukina akajya n'igihe cyo kuba ari maso noneho hari amasaha aba usanzwe uzi ko umwana aba ari active ukabona yacecetse isaha imwe amasaha abiri amasaha atatu amasaha ane uzipanike umuntu aba afite yesu we wenda nk'umuntu utaratwita kano kanya ntabwo yabyumva ariko hari n'abantu boroshye ibibazo avuga ati ah njye numvaga arakubwira ati njyewe rwose amara n'umunsi wose adakitinze nkuba nta kibazo ariko byose bituruka ku ukuntu ababyeyi bita ku bintu kurushaho ejo bundi rero hari kwa kangahera nagiye na ntabwo ndumva bya bindi byo byavuga ngo imigendo ngo ibiki simbizi gusa mu minsi yashize muribuka yuko narwaye umugongo cyane cyane njya kwa muganga bambwira ibyo ngomba gukora yaba koga yaba siporo yaba masaje yaba iki naragerageje umugongo urashira pe birashira numva meze neza noneho ngiye kumva umunsi nari niriwe ngenda ahari niba ari umunaniro niba ari n'iki sinzi hari ahantu narabona nagiye kureba hari utuntu mbisa ntabwo umuntu abura udukurusa akora numva umugongo urandiye umugongo wo hasi umugongo urandya mu nda ahagana hasi nyine numva harandya numva ndakomerejwe pe harandya numva meze nabi akajya ambwira sheri tujye kwa muganga hari igihe bumva sibise siki ni ukubabara juste bisanzwe ariko numva ari ubwa mbere numvise ububabare bungana gutyo kandi murabizi ko batubwira ko iyo ubundi ikintu ubonye kidasanzwe ari byiza kujya kwa muganga ariko se wahora wirukanka kwa muganga icyo gihe waza asazira mu nzira urumva waza asazira mu nzira ndavuga nta ntabwo ari grave reka turebe uko bimeze bikaba hagashira iminota runaka kongera kumva umugongo hasi ukumva urapfuye ukumva ntushaka kwicara ntushaka kuryama iryo joro ryose naraye nabi ku buryo ntabwo rigize nsinzira byageze aho ngaho numva meze neza hari ukuntu umuntu afata imisego yose nk'imisego nk'ine ugashira inyuma ukamera nka gutya nyine wicaye utaryamye cyangwa se kwa kundi bya bitanda byo kwa muganga babasha kubyegura
ukaba umeze nk'uryamye ariko wicaye, niba tuvuge nicaye nka gutya nkaba meze nka gutya, urumva ko nkaho wa waraye wicaye, ku buryo iryo joro ryose naraye nicaye, nza kuza kugira gute agatotsi biranyorohereza, agatotsi karandekura nako agatotsi karamfata, ndasinzira ndasinzira, ndi ndageza mu gitondo niciye nko mu masaha 11 bisanzwe, mbona naraye nicaye muri ya pozisiyo naryamyemo kare, kandi nabwo naryamye bahise nkaryamye nka saa saba z'ijoro, gutyo urumva ko nk'amasaha nkangahe namaze muri iyo pozisiyo. Ubwo urumva niba ari njyewe byamvunnye, niba ari umwana byamuvunnye kubera sosiyo twarayemo. Aha, ndangije ubwo urumva icyo nagomba gukora, nabizi ko dukonsi ya kuryamira urubavu rw'ibumoso, njyewe nahise ngira gutya ndetse niryamira ibumoso. Saa 12 ziragira, saa moya ziragira, numva kandi ayo masaha umwana aba ari active, yahatari aba yakangutse, wumva nyine utugeri wananiwe n'ukuntu, wananiwe n'ukuntu uryama, niba ari utugeri niba ari utugumi simbizi. Agasibi ni ibiki bigeze nka saa moya n'iminota, ndavuga ni ibi ntabwo ari byo, reka mubwire, mbwira umugabo rero, ndumva nahuye na situasiyo idasanzwe, uzi ukuntu twaraye tumeze, ariko noneho kugeza muri aya masaha umwana ntabwo aramuvinga, ati rero njye ndumva afite ubwoba. Tujya kuri Google turareba ibintu umuntu yakora, ngo wenda ngo umwana turabikora byose biranga, urumva hari ubwo wakubwira ngo njye kwaza, numvaga nta n'umutima mfite wo kureba kuri Google, urumva ngo ryamire ibumoso ngo urebe, ngo ati ibyo nabikoze ntabwo nshaka kubikora, urumva twitegura vuba vuba tujya kwa muganga. Ariko kuri Google nabonye bavuga ko nibikubaho ugira gute unywa ikintu cy'isukari, haji y'isukari, abandi bakavuga ngo mukozaho ikintu gikonje, abandi bakavuga ngo urabyuka ugakora ka siporo, abandi baravuga ngo ushobora kuba ushonje ugomba gufata icyo kurya, mbese bavuga ibintu bitandukanye byinshi. Ariko kwanjye ntabwo nari mfite umutima wo kurya, natangiye no kurira, numva nahangayitse, numva nasaze nyine, tumva ntari ngombwa tujye kwa muganga, tujye kwa muganga. Kandi uwo munsi n'ubundi ari randevu, nari mfite na randevu uwo munsi yo kujya kwa muganga, ntabwo yanjye ibi ni ibiki koko. Kandi ikindi kintu cyabiteye, hari hashize iminsi nk'amezi nkangahe, hari umushuti wacu ubuze umwana, nkareba situasiyo yagize ijya guhura n'iyanjye, we ukuntu byamugendekeye, urumva umwana yarakikinze cyane, yumva arababara, arabinegeje, aravuga ati apfu turaba tujyayo, ntabwo ari cyane, ntabwo ari ibise, haracyabura ibyumweru bingahe. Kandi urumva umwana yarageze mu mezi 9, yarageze mu mezi yo kuvuka hafi 9, gutyo 9 buri minsi, byaje kurangira batinze kugera kwa muganga, bajya kwa muganga baraye gutyo, bajya kwa muganga mu gitondo, bageze kwa muganga mu gitondo basanga umwana yapfumuye nyababyeyi, yanyweye ngo kuri ya mazi umwana arapfa, yaje kuza kurangira umwana bamubuze. Ubwo rero nakururira kuri iyo story yabaye ku bashuti bacu, nkavuga ati no mama gasani ndapfuye, noneho ubuzima bwanjye n'ubw'umwana wanjye nihatari, cyase ubuzima n'ubw'umwana wacu ntabwo bigiye kwa nk'ibyo kwa kanaka, urumva iyo ufite situasiyuzi hari ukuntu nyine bigutera panike, ugapanika. Kandi na muganga arakubwira ati niba udafite amakuru ku kintu runaka utari umuganga, ikintu cyose kibayeho mu buryo utazi, hamagara muganga umukontakte, ko tuba dufite abaganga, ubuhora ufite kuri randevu haba hariho nimero z'umuganga, uramuhamagara ukamubaza, cyangwa se nyarukira kwa muganga, niba kwa muganga ari kurereba ikigo nderabuzima kikwegereye, hamagara umujyanama w'ubuzima nyine umugisha inama, kuko aba afite ubumenyi burenze ubwawe. Nkurikije situasiyo rero numva ndapfuye kabisa, ndangije narebaga nkumva twaramanutse tugeze kwa muganga, twaramanutse tugeze ku muhanda nka saa 2 n'iminota, umwana ntabwo aramuvinga kuva saa 11, nka amasaha abaye nk'ane, tugera ifu kuri tugura ji ndanywa, numva nta kigenda, ibintu byose bari batubwiye kuri Google bishoboka twe twabikoze, wapi umwana atamuvinga, sha mfite ubwoba, mfite ubwoba byatari. Turagenda cyo kuza tugeze ku Kinamba, kuko tugiye Kacyiru kuri hopitali ya polisi Kacyiru, tugeze ku Kinamba numva nk'akantu gatoya kandi umva ariko atari nka movu misanzwe, ndavuga
nibyo cyangwa si byo ugaruka no guhopinga byinshi ariko numva aho yari ukuntu ntujemo turagenda tuhageze twirukanka kuko nari mfite transfer already tuhageze ahita abijyamo bahita batujyana muri niba byita ni urgence ni emergency room bahita batujyana muri urgence bajya kureba bareba ukuntu umutima w'umwana ameze aho kanya nta n'umuntu wari ufite umutima wo kuvuga ngo arafirime cyangwa aragira gute nta mbaraga umuntu aba afite nta n'ubwo uri kubitekereza gusa buri wese aba yapanitse nuko nyine imana irema abagabo bitandukanye n'uko abagore ibarema kuko upanitse umugore apanitse n'umugabo agapanika nta kintu mwajya yambwira ati reka ni ibintu bisanzwe nta kibazo humura biroroshye ibiki rerere ukumva ko we yabyoroheje ariko buriya muri we niwe wenda bafite ukuntu yiyumvamo n'uko abagabo batajya bagaragaza amarangamutima yabo oke ubwo bahita banjyana muri ijanse barareba babona umutima uratera barareba babona baravuga ati nta kibazo afite wenda ashobora kuba nyine barangariza hambwe se byagenze gute ndababwira ikiravuga ati wenda ntabwo wenda ari active nk'uko wenda yarasanzwe ari ku yonda amuvinga ukabyumva ariko igikuru ni uko umutima uri gutera nuko ameze neza nta kibazo ahubwo ubwo wagenda kujya kubonana n'undi na muganga bisanzwe nyuma yaho nibwo nabuze nawe nye rero inama y'uyu munsi nagira ababyeyi rero ababyeyi niba ubonye ikintu kidasanzwe ku mwana ntabwo ngo byaye gatatu ngo byaye kane ngo byaye kangahe ngo ufite experience umwana arivukira umwana aza mu buryo bwe bwihariye rero ugomba kwitwararika ndetse no kugira gute no gukurikiza ibyo baba bakubwiye ikintu umva kidasanzwe inyerekera kwa muganga twararangije tujya kureba muganga turaganira turamusobanura avuga ati rero ikintu kibaho ni uko ashobora kuba yananiwe ashobora kuba wenda ari kumwe ari mwaraye nabi gutyo ashobora kuba wari wicaye gutyo ariko arambwira ati mu minsi ugezemo ugeze neza kwihuta kuko ubundi ngo ibyo muganga we yambwiye ku munwa nibyo ushaka kugira ngo mbasangize yarambwiye ngo niba wumvishe umwana atari kumuvinga mu masaha asanzwe amuvingamo uryamira ibumoso mu gihe kingana n'isaha imwe uri ahantu hacecetse kugira ngo byibuze wumve ko ari agashanjima wakumva bidakunze ukabyuka kubitamo udukweto twawe ukigendera n'amaguru bakora akamarishi k'iminota nka 20 wakumva nta kigenda ugomba guhita ugenda ntugomba kurenza amasaha 2 uri mu gihembwe cya gatatu ugomba kwitwararika ko akenshi mujya mukunda kwibona inda zikunda kwiyenza kuvamo mu mezi 6 mu mezi 7 ego abantu benshi dusanga bikunda guhurira maho cyangwa se mu mezi 8 uburi iminsi uri kuyibara ngo ubyare ubwo urumva ari mu gihembwe cya gatatu niho utangira kubwira ngo utangire witwararike witwararike ubonye amasaha 2 ashize nta muvuma ntaki ni byiza ko ushobora gukontakta muganga ukawamubwira ikibazo wahuye nacyo akakugira inama so rero mana yanjye ndashima Imana ko byagenze nk'uko tubyifuza ndashima Imana yuko yatwasanze ari amahoro kuko cyane napanitse njyewe pe kandi none ikindi badusaba gutuza ahubwo nacyo muganga yarakimbiye no gutuza kuko niba uhangayitse n'umwana arahangayika niba ufite ubwoba nawe agira ubwoba kuko umubyeyi n'umwana ni abantu bari connected n'abantu bari attached urumva nurira nawe arababara ikintu cyose kikubayeho nawe kimubaho rero abadamu dukeneye kugira natwe umutima ukomeye ikintu kikubayeho utabwirinda gupanika cyane ahubwo ubanze ushyire mu bikorwa ibyo waba wararebye ubundi google n'umwarimu mwiza utonzwe areba kuri google icyo bakubwira wakubona koko bikabije ugahamagara uwo muganga wawe ukamubaza uko bimeze ariko nshuti yanjye yari ibintu rero kuvuga ati ndapfuye noneho ntabwo biba byoroshye rero reka mbashimire ndizere ko nawe mwize nawe muradusangize muri comment kugira ngo ibihe turimo wenda ntago turi bakeya babirimo wowe iyo bikubayeho ubigenza gute iyo uhuye na kayidasanzwe ubigira gute hari byinshi abantu bavuga umwana w'umuntu ni ikintu gikomeye kandi uriya mezi umuntu aba yateguye uba wariteguye umutegereje uba ugomba no kumubona uvuga ati nta n'impamvu n'indi imwe yatuma ntabona umwana wanjye so rero ndashimira umugabo wanjye wamfashije muri iki gihe iyo aza kuza gupanika n'ukuntu yari ndi gupanika abanza noneho nari guhangayika cyane kurushaho kandi nshimira n'abaganga bakomeza kutwitaho dushimira n'imana ikomeza kuduha ubuzima no kuduha bya byiza byacu kuko ibyo tuba twifuza n'ubundi
ni byiza gusa ibi biza n'ubundi nta muntu abitekereje. Niba ari umuntu utekereza akitekereza ibibi afite ikibazo. Tugomba gutekereza positivement, ibi niyo byaza tukabyakira, ariko tutavuze ngo ibibi bigomba kutubaho. Iyo wiyaturiyeho ibibi iteka ryose biza ari bibi. Niyo mpamvu mujya mukunda kubona nkunda kujya muri positive. Uba positive nyine, ibyaje ibindi byose urabyakira. Nonese ko atari Imana ko tutazi ibiri imbere, ibindi byose biri imbere byose ni igenewe rya Nyagasani, ariko ntibikuraho ko natwe tugira ibyo twifuza, tukanagira n'ibyo duharanira, cyangwa se tukagira n'ibyo twifuza kugeraho ejo hacu hazaza. Murakoze cyane kubana natwe, ni ukuri ndabakunda cyane. Sha mukomeze musengere, abasenga musenge, abansabira musabire, mbese kugira ngo tuzasohoze runo rugendo amahoro. Ntabwo ari ibintu biba byoroshye, nshuti zanjye. Abantu mubona abadamu twita mukumva ni ibintu biri aho, biri aho, ntabwo mubizi. Ni akazi gakomeye, gakomeye cyane, kasuhuza ababyeyi bose bameze nkanjye, n'abitegura kubyara, n'ababyaye, n'abagitangira bakiri mu gihembwe cya mbere, cyangwa se bagitangira urugendo rwo gusama. So mwakoze cyane kubana nanjye. Ubwo nyine tuzahure umunsi wa ryarise umunsi twaruhutse, tusubire ubutaha. Ciao ciao, bizu, bye.